Muraho neza, nishimiye kongera kubana namwe muri iki kiganiro isomo ryo kuririmba. Nkuko mubizi n'ubundi nitwa Uwamahoro Asa. Uyu munsi tukaba tugiye kureba ku ntambwe ya gatatu igeze umuririmbyi cyangwa umuntu kuririmba neza. Ubushize twarebye ku ntambwe ya mbere uburyo umuntu ahagarara neza, uburyo umuntu ahumeka agafata umwuka akawukontrola. Turongera tureba ku ntambwe ya kabiri uburyo ukoresha inyajwi zawe kugira ngo uvuge amagambo yumvikane neza, kugira ngo ijwi risohotse ryumvikane neza mu majwi y'abantu. Uyu munsi tugiye kureba ku ntambwe ya gatatu ivuga ngo kuboneza imvugo mu kuririmba cyangwa kumvikanisha amagambo turirimba. Umuririmbyi uba ugomba kumvikanisha amagambo uririmba kugira ngo mesaje urimo gutanga igende. Ubwo rero uyu munsi nibyo tugiye kurebaho. Noneho aha ngaha niho hazamo ubwoko butandukanye bw'inyajwi. Inyajwi cyangwa ingombajwi arizo inyamunwa. Mu nyamunwa harimo ba na pa. Hakazamo inyamenyo ja. Hakazamo inturike ariyo pi cyangwa pa. Turongera tureba ku ntambwe ya kabiri uburyo ukoresha inyajwi zawe kugira ngo uvuge amagambo yumvikane neza, kugira ngo ijwi risohotse ryumvikane neza mu majwi y'abantu. Uyu munsi tugiye kureba ku ntambwe ya gatatu ivuga ngo kuboneza imvugo mu kuririmba cyangwa kumvikanisha amagambo turirimba. Umuririmbyi uba ugomba kumvikanisha amagambo uririmba kugira ngo mesaje urimo gutanga igende. Ubwo rero uyu munsi nibyo tugiye kurebaho. Noneho aha ngaha niho hazamo ubwoko butandukanye bw'inyajwi. Inyajwi cyangwa ingombajwi. Umuririmbyi agomba kuririmba akaririmba neza izi ngombajwi. Izi ngombajwi zigomba kuririmbwa neza nta kurya amagambo. Noneho ugomba no kuzikoresha kuko zikoresha ibice by'umubiri kugira ngo tuzivuge. Niba ari inyamenyo, kuzivuga bisaba ko dukoresha amenyo. Niba ari inyamunwa, dukoresha umunwa. Rero ibyo bice byacu by'umubiri tugomba kubikoresha neza kugira ngo izo ngombajwi zumvikane. Ikindi ni uko amagambo tuba turimo kuvuga agomba kugenda mu njyana. Mu njyana ni rhythm, cyangwa niba ndi kuvuga kuririmba kugenda gutya, amagambo nayo agomba kugenda muri iyi njyana. Noneho ingombajwi zigomba kuririmbwa zose mu buryo bwumvikana. Tuvuge urugero: ahumukiza nyobora, temera mukurikire. Ntabwo ndaririmba ngo ahumukiza nyobora, ntabwo wamenya ngo ndimo kuririmba ibikame. Urabyumva ko nahinduye uburyo umunwa wanjye ugomba kuba umeze, cyangwa ururimi bihita bihindura na sound y'ijwi ririmo gusohoka, cyangwa uburyo risohoka kugira ngo ryumvikane neza. Ni ukuvuga ngo izi ntambwe zose ziragendana, zirakorana. Ni ukuvuga ngo ninica iya gatatu n'iya mbere n'iya kabiri nabyo ndababyishe. Ni ukuvuga ni nk'amategeko y'Imana, kuko iyo wishe rimwe n'ayandi yose uba uyishe. Ubwo rero byose bigomba gukorwa neza mu mucyo. Noneho reka mbahe urundi rugero rw'indirimbo yo mu Cyongereza barimba ngo Lord, I want to be a Christian in my heart, in my heart. Mwabyumvise ko na ziriya ngombajwi zisoza za ta cyangwa n nazivuze kugira ngo ubutumwa bwose urimo gutanga bwumvikane neza. Ziriya ngombajwi za nyuma cyangwa inyajwi za nyuma ugomba kuzumvikanisha neza. Murakoze. Gutaha tuzareba noneho uburyo umuntu aririmba mu mwuka, nyine umwuka uririmbamo indirimbo ukurikije umuntu wayihimbye n'ibihe yari arimo, cyangwa n'uburyo n'icyo iyo ndirimbo yahimbiwe ukaririmba mu mwuka wayo kugira ngo mesaje uri gutanga yumvikane ku bayumva. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha, naho utaha.